twanabonaga dutondagira namaguru turagenda tugeze kuri rwa ruzi n'umubiri wanje wasigariraga ubwo nkasa n'uwapfuye kuko ntawambukana umubiri awujyana heza h'Imana ubwo turagenda ngeze hakurya arangura ngo kebuka ndakebuka mbona n'ubundi nikagaho kinyana kagaho umubiri wanje umeze nkagaho ubwo turagenda twaragiye rero turarenga ku misozi twatambagiye imisozi nabonye inyanja yakumuriro isteri ishashi by'umuriro nakandagiye ku mabuye asongoye sinamenye uko nabivuga ariko ntari mu ryigeze ritobora ukuguru kwanjye ubwo twaragiye turatambagira ubwiza bw'Imana turangije kumbwira ngo njye kunyereka inyanja yakumuriro n'amazuku ndagenda ndayibona nuko ubwo irambwira ngo garuka ndagaruka iyo ntiyavaga hino Nchuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu ni kwa kuri mumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicaranye n'umukozi w'Imana rero niwe tugiye kuganira angira ngo ni nacyo kiganiro cyanyuma ngiye gukora mu karere ka Kayonza ho narimaze iminsi ndi gukorera nshimira cyane umusaruro TV twagiye dukorana ibiganiro byinshi bitandukanye n'ubu ngubu n'iki ngiki turi kumwe mu muri buze kumva tugenda twungikanya cyangwa duhanahana ubi n'ubyubwenge ngashimira cyane Pasteur Kayitare wagize uruhare rwinshi cyane mu kuduhuza n'abatumirwa batandukanye aho ngaho ni kubihumuriza ibihumbi ni chaîne nziza yivuga butumwa nyaboneka mujye mukora subscribe bose ndabashimiye cyane rwose ndetse ndanashimira cameraman Gad ni umuhungu wa Pasteur Kayitare akaba n'umukameraman nyine wihumuriza ibihumbi yabanye natwe aradufasha cyane Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera abo bantu bose ibahereza umugisha reka rero nakire uno mutumirwa kugira ngo tuga ganire mwaramutse neza kandi muraho murakomeye amakuru meza tubaha ikaze kuyoboka Imana TV kubihumuriza ibihumbi ndetse no ku musaruro TV murakoze amakuru meza cyane wow muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo ninde tujye kuganira gato musaza murijwe yego nitwa Mukantagara Christina yego kaba ndi umukozi w'Imana ndi umudiakoni mu rusengero nkaba n'umuvuga butumwa yego mu Kinyarwanda bavuga ngo n'ubushake ariko nge nduwa gahato kuko sinabishakaga yego kubera gahato rero nabaye uvuga butumwa kuvuga kutabishakaga ukaba byaraje ku gahato ninde wabiguhase n'abantu n'Imana nabihaswe n'Imana wabihaswe n'Imana yampamagaye mama kugira ngo abantu bamenye uwuriwe ni muri rusengero muri hetorero rusengero rwa DPR n'indi wanasho ubwo rero nyine ni muri paruwasi ariko mama iyo tuvuze ngo njyewe nkunda umukozi w'Imana wabihaswe utarabishakaga biba bishatse kuvuga iki wenda duhereye kuri wowe byakugendaye gute kugira ngo wisange uri umukozi w'Imana uri umudiakoni mu rusengero ariko utari kukavuga ati njyewe ntabwo kubwanje numvaga mbishaka ahubwo nabihaswe mbyemezwa n'Imana byagenze gute iwawe njyewe rero ntangire njyewe nabihaswe n'Imana ntabwo nabishakaga nge nakuze mu nzu y'iwacu barabagaturika data na mama bakaganira ibivuga butumwa abavuga butumwa bagaganira iby'abahanuzi ubwo kandi icyo kibazo kiratwinjiza mu buhamya bwawe ubwo ni inzira ngo uhaye komeza afatiraho yego noneho nkumva nanjye mbikeneye nkumva nabo umuhanuzi nkaba n'umuvuga butumwa ariko twajya gusenga iwacu banjyana nkumva tibimfashije mu gaturika ndakura nashatse banshinge mfite imyaka 15 Shingiwe rero nsanga umugabo wanjye we yari umukirisitu aragwa agwa mu busore yigana abapasteri ko babatiza baramuhagarika nge rero nari umugaturika barashingira ubwo rero ndagenda mpabaye nahise numva nshaka Imana yego ariko sinashatse Imana ngo ngumuvuga butumwa numvaga nshaka kuba gusa umukirisitu nkajya mvuga iby'Imana ariko nicayaho sinigeze niga kandi kinyo nagezemo ariko igihe cyarageze rero Imana irashaka njya mu gaturika icyo gihe babatizaga mu myaka 4 nge nagiyemo ari ku cyumweru kuwa gatandatu barambatiza mbatizwa n'umupadiri w'umuzungu we yarandebaga akavuga ngo mama reba hasi ntukagire reba hejuru nkareba hejuru ibyo ndeba nkabibura igihe kiragera amaze no kumbatiza akajya mbwira atari ko warebye hasi kuko bavugaga kwa kundi bavuga ngo nibahaguruke bagahaguruka kwicara bakicara ibyo bakoraga nge ntabwo byamfashaga kandi muri icyo gihe nabonaga byinshi kubera gusenga Imana
kuko nagiye mu shaka imana cyane nayisengaga mu buryo bwinshi shaka imana nayisengeraga hano heshi nkibabaza mu buryo bwinshi ubwo mwari muri he mama mwari twari turi muri Kongo hehe kugira ngo wenda abantu bantu baho musange muri sange abantu barahazi n'aba nino benshi baranze aba baraturutse yo ubu nibanyumva barahita bamenye eh no kubwo rero giye cyarageze nicaye nari fite umwana wa mbere ndyamye nijoro umuntu mbona haje umuntu ufite amababa mwiza munzu haracyana mbyutse umugabo ngize ubwo abantu byuka arabyuka ati tini biki akajya yiyorosa kazanishuka kirenzaho ati kumucyo gumukamena nishuka n'inyine rebo uyu muntu hagaze hano atase nashobora kumureba uwo muntu afata ukuboko ngo nari mfite umwana afata ukuboko aragenda nkiza ku muryango ibyo ntibyabaye sinziri to turabyumva yarankanguye aha yapana bimwe byiyerekana yego ntabwo ari ukwerekwa birumvikana yeze kuba sinziriye ntabwo umugabo wawe yarabibonye nta nubwo ari kumukanga nimbona nkubona nimbona nkubona amaso kuya araza aramfata aranjyana nkiza ku muryango bene ahanga arambwira ngo itegereze neza nditegereza mbona umugabo muremure mwiza cyane ufite amaso y'umuntu asa n'umuntu wapfuye arazuka ufite ingohe zireshya n'intoki umusatsi utendera hariya mwiza cyane ubwo umuntu araza yateraga intambwe imwe ikarenga umusozi yatera intambwe ikarenga umusozi yateye intambwe byiragera ahondi ateri ya gatatu irazamuka mbona ararenze mu bicu uwo muntu arambaza ati ubonye nde ntimbonye Yesu umwana w'Imana arambwira ngo wamubonye nta mushidikanye haleluya amen uwo mugabo mubona gutyo icyo gihe ariko wicaye ku muryango aho nicaye ku muryango nari nkiri mu gaturika yego oya narabyutse ndaza nicaye eh okay ngo yagiye atu nuko ubwo uko yazamutse uwo muntu namvuye iruhande ko yarahagaze mu ruhande rwanjye rw'iburyo nawe arasa aragenda uko yagiye we sindizi ariko ndiye nabonye azamuka intambwe ebyiri zari zamurengeje ibicu uwo wundi uko yagiye sindizi ubwo ndagiye nasubira mu buriri sanga umugabo yatitiye byakomeye neze niki ati yewe ati byazuba ryagiye mama tukiraho umugabo waracya ariho oya yarapfuye yapfuye tugeze ino yapfuye cyenda karindwi ukwezi kwa cumi na kumwe nuko ubwo rero uwo muntu yaragiye nasigaye aho rero ndi mu gaturika igihe cyarabaye haba igihe cyo gusenga hari kuri noheli twajyaga tujya gutarama mu gaturika ariko uwo munsi tugiye dusanga ntabahari ariko njyewe nakeneraga imana ubwo abandi basengaga bakavuga bikira mariya bakavuga ibindi bintu njye sinabishoboraga navugaga gusa mbwira imana ngo mpindura kuba igikoresho cyawe haleluya iyo mana rero ndayikunda iyo nyivuga mba nyihamiriza hakika nuko rero twaragiye tuhageze dusanga ntibaje mbwira abantu twa turi kumwe ntitugende tujye hariya bariho basengera mu mapandikote turagenda dusanga abaririmbyi bariho bararirimba buriya abantu baririmba bari mu mwuka w'Imana abamarayika baburutse baba bari kumwe nabo noneho ngiye kubona mbona abamarayika bariho bararirimba mbona bariho baravuza ingoma abana batoya basa n'abana batoya ariko bafite amababa bakajya bazamuka baririmba bamanuka bavuza ingoma biryoshye hatari ubwo uwo mwanya nahise mva mu mubiri noneho ngiye nankurikiye babana ariko ngeze hejuru ngiye kwinjira mu bicu naragarutse kuko nabo indirimbo zararangiye baracecetse ubwo nanjye ndagaruka ndazana icyari ahandi ariko ndamubwira nti padiri rero ibintu uriho aya mazi nge ntuzayakireho na rimwe akambwira ati sinakubwiye ngo ujye ureba hasi ndabwira nti n'ubundi hasi niho ndeba ubwo naratashye ariko numva ndabyanze gusura mu gaturika numva ndabyanze ubwo rero igihe cyarabaye hari kuwa gatandatu tujya mu bapandikote tujya gusengerayo bakimara gusenga nagiye kubona mbona noneho ngiye mu mwuka mbona uruhande murakaraje arambarira hejuru y'abantu bari mu itorero mbona ku ruhande ibaba n'uruhande rwose uruhande rutoya ruri ku bagore urundi ruhande ruri ku bagabo ubwo ndabaza ngo ni iki gitumye marayika arambarara aho yakabaye hagati ya bose uruhande runini rukaba ku bagabo arambwira ngo abagore bacumura vuba kandi bacumuzwa n'ubusa kandi ntibakunda kwihana cyane ariko abagabo bakora ibyaha byinshi ariko bakihana nuko ubwo narakangutse ubwo barahamagaye bahamagara abantu bo kwihana nagiye kubona mbona kuko iwacu iyo bapfukamaga
diakoni ni wagendaga babaza abantu uko babatuza babatuza noneho bakagenda bihana uwabaga yihanye neza nkabona umutonyi umanutse mu ijuru mwiza cyane urabagirana ukamugwanga abana ba muntu abaye igituko bayinzo kabona bayo areze nyina abana aho nabayuwera abatihanye nkabona abigumiye kwa kundi basa nabantu nyina ubwo rero nasanze abapasteri banje banjyanye nari mpetse umwana mugongo bamunyambuye banjyanye bagiye kunsengera bambaza amakuru rero ndababwira mbagwira ibyo nabonye nuko ubwo byararangiye ndagenda rero nshaka Imana mbwira abo twari turi kumwe ndababwira nti rero jyewe wanjye mbona ko bataramira abakiri batoye kandi mujya mwumva ibyo bavuga nuko bahakinira ndashaka ngo munjyane munsengere mundirimbire nibyo nkeneye aba baraje rero barandirimbira navuye mu nzu yanjye nagiye inyuma hagati y'amazu kuko bacu twari duturanye cyane inzu ku yindi barandirimbira bariho bandirimbira nagiye kubona mbona mu ijuru rirakingutse hamanuka inyoni nzizi irabagirana iyo nyoni uko nabonaga mu kanwa k'iyo nyoni hari umucyo uwo mucyo wamuritse ku isi hose umurika muri jyewe amagufa n'imishokoro n'imitsi uko biteranyije byose ndabibona araza yinjira mu mubiri wanjye amaguru mu maguru yanjye mu ku maguru azamuka nk'umuntu umunwa mu kanwa kanjye uko ngana nawe aba ariko yireshyeshya aravuga arangije arambwira acecekeramo yagiye nuko byarangiye ubwo nakangutse nsanga abantu bari baravuze induru ngo aziza yajyanywe aziza yapfuye aziza yagiye kwerekwa ubwo byararangiye namaze rero imyaka itatu shaka Imana ibyo byanteye inyota yo gushaka Imana ariko navuye aho nakangutse mfite urukundo rukunda abantu bose bose abantu bose baringaniye abakuru ari ba data ari ba data bukwe ababyeyi banjye abato yari abaramu banjye ari abasaza banjye bose niko nababonaga kandi kuva uwo munsi nta sahani yagiye nyine yabayeho nta nkono yagiye nyine yabayeho nta kintu cyagiye nyine cyabayeho umutungo wanjye wabaye w'abantu bose nuko nabayeho rero nsenga Imana nshaka Imana umunsi umwe ndyamye haza umugabo ndamwibaga izina witwa Minani araza avuye ku misozi nimbara Imana yari ije ntumbaze araza arambyutsa arambwira ngo wazi ngo byuka vuba ngo ugiye guhura n'ibitangaza by'Imana ngo kandi nijoro hari nijoro arambwira ngo kandi nunesha uzabona ibitangaza by'Imana ngo kandi urabana n'Imana ndagenda ndabyuka njya hanze ngo ndatambuka njya haruguru y'iwanjye nicara n'amaguru yanjye bisanzwe ndagenda ndicara ndasenga himara gusenga mpumirije mbona haje intare nini cyane ikomeye izishinyitse ishaka kundya mbwira Yesu ngo ibi ni byo wampamagariye nashatse umwuka wari urawunyima none wohereje intare ngo ize kundya ntiwamana we mana yo mu ijuru ndasenga ariko numva ko ntakwiriye guhumura amaso ngo nyirebe ariko nabonyeza isanga ndasenga mbona ya ntare irazi kandagira hano njyo mana niko nabidonda numva mbona iritereye igwa inyuma yo ndakanura nti Yesu we mbona irarenze nshaka guhamagara mu rugo ngo bantabare Ugari uri mu mwiyerekwa? Nari nicaye mu kiguno ari gusenga papa. Yego. Eh. Ubona nkubone. Uko ndiho ndavugisha ukuri. Eh, imbona nkubone. Eh. Kandi abiwacu bavuye. Wayibonye mwiyerekwa. Iyo ntare. Ko nayibonye yaje ndeba. Ariko kubera ko amaso y'umubiri. Eh. Ariko kubera ko nayitinye ndahumiriza. Nsenga nkumirije. Eh. Nunsenze rero nkumirije nibwo yaje ikandagiraho. Eh. Icaho. Ikimara gusimbuka igenda nahise nkumura amaso ndareba. Nuko ubwo umuntu arambwira ngo hasigaye bibiri ndasenga ndo senga n'ubundi ndahumura ngiye guhaguruka mbona nari munsi y'igiti mbona ingwe hejuru y'igiti ingwe nabwo n'amaso y'umubiri ingwe irasimbuka irazigwa imbere yanjye hantu mbashatse guhumura ariko Yesu aramfata ingwe iraza iranyinukiriza ingwe iraza ahantu hose umubiri wanjye numva ibintu numva ubwoba buraje nshaka guhumura nuko
ubwo ndasenga ya yangwe nubundi rasimbuka igiye gusimbuka isubira mu gitimba nahumuye ndavuga nti mu izina rya Yesu subira wavuye irasubira agenda ntakimatwaye ubwo nari haruguru y'urugo nari guhamagara no mu rugo bakaza ubwo ndasenga ndaguma ndasenga ndaguma ndasenga giye kuna mbona haje inzoka inzoka ntarigera mbona nayibonye ndi umwana yari inzoka induta ukongana gutya murewe nkabona ndi munini cyane ariko yarandutaga ubunini iyo nzoka nayibonye ndi umwana iwacu bagiye kwenga noneho barahamagara bageze hakurya ngo nimutabare nimutabare muzana amacumu muzana imipanga muzana imiheto baza babizanye nge ngiye n'imbere nirukanka narakana gashira isoni cyane ngenda nirukanka ngiye kuyikandagira iwacu bavuze induru baturayapfuye urapfuye subirayo ibyo ntabwo ari inzozi ntabwo ari ukwerekwa eh nuko ubwo subirayo nkisubirayo yembo nta cyakintu kigize gutya cyari hinaga gutya noneho baba ndi miheto n'imbiki byose babaraje baragitera baragiteraga kikihina icumu rikavunika batera ba gira umuheto umwambu kavunika nuko ubwo rero gihe cyarageze umugabo witwa Rwisakiza w'umurundi azavuga ibigambo tutazi niwe waje avuga gurarangije afata umuheto aragitera agiteye kirihina cyahise kimanukana amabuye twajyaga tubyiniraho kera turagiye turi abana benshi tukabyinira kuri iryo buye yego iyo nzoka yarakimanukanye irakijyana iragenda ijya gupfira iyo ngiyo mu mukuku yego iyo nzoka rero yaje ubwo nicaye aho ngaho yaje nicaye iraza nayo iraza iranzunguruka ni yo kera yaje cyangwa ni yari imeze nkayo ni yindi imeze nkayo iyo yaje isa ni satu sinzi uko bavuga mu kinyarwanda ebwa kuyo ni yazime manene ikiziramire yego ikiziramire nuko igahaguruka ikazunguruka ariko mu izina rya Yesu naracyashe n'ubundi nayo iragenda ikimara kugenda numva ndaruhutse nubagize amahoro nuko ubwo haje umugabo arambwira ngo azizuranesheje haleluya amena arambwira ngo uranesheje ngo kandi kugunesheje ngo n'umugongo w'Imana uzawugendaho haleluya amena kugaruka naratashye narahagurutse ndataha ndagenda mbwira umugabo nti noneho niyo nahuye nabyo ati yewe tahubwo nagize ubwoba atuze ukuntu numvise intare yivugira hari haruguru ati urari ivuye ahuri icyo gihe mwabagahagana hehe twabagaho ngo muri sange ahantu hitwa Murushabira yego ya ntare n'umugabo yarayumvishe ubwo ibyo byararangiye ndataha njya kuryama habaye ubundi munsi ndasenga twasenze turi babiri nge na Victorina ariko mama wewe utaragera uwo mugabo waje kukubwira yuko unesheje kuzagenda no ku mugongo w'Imana ninde no umugabo waje afite amababa sinza aho yaturutse nagiye kubona mbona hagaze buryo bwanjye araza nkoraho yankoraga ku rutugu arambwira ngo azizuranesheje yibuze inshuro eshatu arambwira ngo uranesheje ngo kandi kubwo kunesha kwawe ngo uzagendana n'Imana ngo kandi uzagendera ku mababa y'Imana ngo rero byararangiye ubwo ndagenda rero mu rugo hashize iminsi ibiri turasenga twasenze yari yarampaye Imana yari yarantegetse gusenga saa cyenda ariko ubwo sinabaga mbyumva mbagwiza ukuri numvaga mbigaya numvaga ari isazi niko niyumvaga ko nasazi ubwo saa cyenda turiho dusenga mbona ha ndeba uzi ko wasenganaga nande n'umugore witwa Victorina aba hehe aba mu misozi y'iwacu ruguru muri Kongo aracyariyo ariko umusaza we yari pasteri hariya ku kibuye twakomeza nta kibazo ubwo rero turasenga ngiye kubona mbona ijisho riryoshye rimeze neza risa n'irya wa mugabo nabonye kiri mu Gatolika yego mbona ijisho risa n'iry'umuntu wapfuye arazuka rifite ingohe nka zazindi nuko mbona wa mugabo rya jisho ridukanuriye ariko riryoshye ritobora amagufa n'imitsi n'imisokororo rikareba imbere rireba umutima rigasatura mbona ibintu byose ku isi mbona abantu bose ku isi abaryamye abasinziriye abakangutse abagenda bavuga abacuragura baragura ababyina bagira bate byose ndabibona nuko ubwo mbibonye mvuze induru mbwira Victorina ntiturapfuye Victorina
ati niki kibaye ntore yajisho ubwo twasohotse twirukanka duhora n'undi mugabo imana ari yohereje uwo mugabo azarira aravuga ngo ariko aziza ngo je biranantangaza ni imana ngo abantu barasenga barara ku misozi bakarara basenga imana bashaka imana ngo iyo mana ntibayibonye ngo ibyo imana yakukoreye byose uko bingana ngo kuki tabigabanya abandi bakaba ariwe gusibiha ngo murahura n'ijisho ry'imana ngo nibabatabare kuki iyo mana itacana muri je mubwira ibye ibyo narimbonye muri aya masaha yego nuko yarapfukamye dusenga imana araduhumuriza kubera we yaramaze igihe mu mana arangisha arigendera yagiye tumubona agenda nk'umuntu nk'umuntu bisanzwe tubona ari umuntu tuzi aragenda nuko amaze kurenga twasubiye mu nzu turasenga turatandukana ufite naragenda nanjye ndasigara nuko nagumye rero gushakisha imana imana yari yagiye nkoresha ishaka mu buryo bwinshi imana ikantuma mpaguruka nje kwikorera bigatuma abantu bavuga nti sinzahaguruka ngo nje gukorera imana ngiwe n'undi muntu imana igatuma abapaseri bakaza bakambwira nti bishoke nasenze imana abapaseri banje barababara bajyaga batuma imbwa kuza kumpiga bohereje nkuko kwabadaso bakabohereza batwabishaka twabitaga ngo nabajempere bakaza kumpiga bakaza bazanye n'imbwa bazanye n'imabunda bayafite bakaza twabaga twicaye mu nzu nk'uko dusenga bakaza bakamurika n'amatorashi manini cyane ngo bari barashaka izaziza kandi turi kumwe bakugeragaho ntibabashe kukubona ko n'ukuri bakashakisha bakamurika mu maso bakamurika umubiri wose bakamurika ariko waziza ari hehe paseri wanjye uwo twasenganaga akababwira ari hano igitaramo witwa Kajibwami yego muzamubaza izo nkuru bakashaka bakambura kandi uhari akababwira atari kumwe kwitonze mukamushaka bakashaka bakambura bwacya mu gitondo nkazamuka nkajya mu misozi gusenga najya mu misozi bakaza bankurikiye abo babahigaga yabavuze abajempere niko abajempere yabivuze bakaza rero babaga batumwe nabandi babanyantege nke kokose bakaza bakajomba mu cumu ku ruhande imbwa zikaza zikanyinukira zigasubirayo zimoka zirukanka bagashakisha icyamukesheje imbwa bakaga kandi turi kumwe kandi wenda bari bakagenda nagenda nkaguruka nkataha gashima imana nkataha nuko nkabwira imana ariko ubundi kuki ureke imbwa zikaza kumpiga ese ndi igikoko ese ubundi kuki abantu bampiga ni ukubera iki imana ikambwira ngo bahiga ibikuri munsi we bahiga kandi nurangara bizagenda ariko nutarangara nzabana nawe iteka ryose amen haleluya yongezaho numva sinzi uko bihindutse ko yafashwa rwose wisanzure nta kibazo nuko ubwo rero nagumye gusenga imana nagusenga imana imana irantuma nanga nkayibwira ngo sinzajya kubwira ese ubu nizabwira abantu ngo iki uzababwire ko abanyabyaha bazarimbuka ese ibyaha ni ibihe imana ikabitonda uko bingana ese ubundi bazarimbuka bajya ngo bazajya kwa satani bazajya mu muriro umuriro si uri hehe imana yanjyanye ahantu yamisha ahantu ku rukuta nk'ahangaha gutya yego ku isi ku isi hasi hari ikibaya kitagira itangiriro n'iherezo kirimo umuriro w'inkekwe kuva imana yaremye isi ibyo biti ntibishya ngo biveho ayo mabuye ntashya ngo aveho ni inkiko y'umurihora yaka itegereje abanyabyaha na satani noneho irambwira ngo wemeye kugenda ntaho njya nkumva ngiye kugwamo nkaba nahiye nkavuga ngo mana ngo mbabarira ndagenda imana yakoze inshuro eshatu ikazana inkoni nziza ikageza hano gutya nkaba nakize nabaye umuzima igihe cyarageze ndemera ngo noneho ndagenda aragiye ngeze mu rugo imana irambwira ngo haguruka nti ntabwo nagenda ntarabona abantu bazajya gupfira n'ubusa abantu bazajya gushya nibambaza mbabwire ngo ni hariya nabonye kubundi nakangutse ko ntabibonye igihe kiragera rero njyanye mbona haje umuntu mwiza cyane wa wundi ufite amababa araza arambwira ngo aziza utumvira umva noneho ndakanguka ubwoba buraza muri jye ndatitira numva ngize ubwoba cyane ndabyuka ndagenda nicara imbere y'umugabo yari aryamye ku rwuririro ndabwira nti yewe ndapfuye noneho ati noneho haje umuntu uje kunjyana nti wa wundi yaje noneho arambwira ngo tugende ni kandi inzira ari hanyuzamo ndabona ariyo ku gikuzimu arambwira ati noneho se ntiwasabye ngo uzabanze ubone kwa satani ngo turamanuka nahise yarambwiye ngo shira ubwoba ntoya nti ntaho njya arambwira temera ngo naragiye ndaryama nkimara kuryama nabonye mva mu mubiri mbona turamanutse twamanutse ku masikariye muri ubwo buryo bwo kugenda bwo byari iyerekwa byari iyerekwa mbona mvuye mu mubiri
turagenda tumanuka ku masikariye tugera hasi tugeze ku masikariye hasi hasigaye masikariye atandatu uwo muntu ntiyaharenze hasi hari akabwibwi noneho ndagenda mbona anyujije nyura mu nzu yubatse nk'iyi tangira hirya seruka nka iyo nzu irimo ibyaha byose bikorerwa mu isi abatetsi b'inzoga zose iziriho n'izitarabaho nizo barikiriho biga ibi byose bariho bakora njye mbwira abantu ntari kwimana ni nziza aho amazu bariho bubaka ndi kubona menshi nabibonye mvayo ndagi yavugaga kajwi ataravuga nkumva nakamenye kandi nange nabana ntaravuga ntangiye gutekereza akaba yamenye ibyo ngiye gutekereza akambwira ngo ndagenda nkomeza umuhanda umuhanda wa kaburimbo mwiza ndawukomeza ndagenda ngiye kumubwira ngo ngaruke nabambwiye ngo komeza ndakomeza nabonye inzu nziza yubatse nkizi bavuga ngo nize izimitwe sinzi ko bazagacuramo aha zagacuramo mbona muri iyo nzu inzu nziza cyane nziza cyane nziza cyane mu byumva kuri nsanga muri iyo nzu harimo umugabo mwiza uwo mugabo mwiza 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 uwo mugabo nsanga aziritse amaboko n'amaguru azirikiye ku nkingi ingana n'aya mapoto y'amatara manini wacu niho ndi mbona amapoto manini tundi dutoye yego bamuziritseho gutyo noneho uwo mugabo yaravugaga ibyo kuzimu byose bigaceceka kandi yavuga icyo avuze ngo bakore iki bakagikora basahura n'abanyura n'umwe vo nuko ubwo noneho wa mugabo ndamureba arambwira ngo ngwitegereze neza ndamwitegereza itegereze neza ndamwitegereza arambwira ngo wa mumenye ntabwo namumenye arambwira ngo uwo ni shoferi wahana ntuwe mu ijuru ati ataziri kwaho ngaho nta muntu n'umwe ububaho atari mu byaha nisiba yararimbutse kubera uwo mugabo rusoferi uzirikiye aho ngaho afite ububasha bwinshi ubwo narasohotse nasohokaga uwo mugabo ari uvuze iyo yabaga yasigaye ari kure cyane ndasohoka ndakomeza ndagenda nageze ahantu hari uruzi inyanja hirya y'iyo nyanja kure nahabonye aha nabonye ahantu heza hasa neza ndavuga nti sare ahantu ko ari heza kandi nta muntu wari numva ijwi riturutse kuri wa mugabo arambwira ngo iyo ni paradizo yari irimo abera niho Yesu yazukanye babandi naho yabakuye babandi yajyanye muri paradizo yo mu ijuru ngo naragarutse narahindukiye ndagaruka naragiye rero nsanga wa mugabo ubwo twarazamutse ku masikariye ubwo mba ngeze mu rugo ubwo nyine mba nsubiyemo umubiri wanjye iyo yambwiraga ngo subiramo nkavuga ngo ya ubwo nabaga nagiyemo ubwo bwarakeye nganira ibintu nuko abapaseri banjye bafite ibitabo byinshi bagiye bandika ubwo ndiho ndagenda hari ibyo nagiye nsiga byinshi bandika kuri ubu buhamya bwawe abapaseri watubwira amazina yabo bari muri Congo abari mu Rwanda yitwa Kagiye Bwami nuko n'uwo Makanga musaza wa Victorina twasenganaga ari i Bugande mu nkambi ahitwa Imbarara yego nuko ubwo rero n'undi Meshake ari hano mu Gasyata dukomeze ntacyo Meshake ndamuzi nuko ubwo rero igihe cyarageze rero Imana irambwira ngo wahabonye nti nahabonye noneho nzavuga ko abantu bazajya mu muriro koko kuko nawe ubonye kandi nkanabonye no kwa Satani ibintu bibi byose bihingwa ibintu byose bibi bibaho niho bikorerwa ubwo naciyemo ngenda bagenda bavuga ngo karibu kiriya ariko amaso yanjye Yesu yari yarinze sinakebutse ku ruhande kandi byose narabireba baracuruza byose uko bingana inzoga zose z'Iburaya zahehe hose naje ngera kwa Maria nkamubaza nti ariko wowe ugera mu Buraya ibintu nk'ibi biri yo kambwira ati ibyo byose birahari kwa Maria naho wageze mwarabonanye Maria kenshi nkamubaza nti ese nubundi ijuru ujye uko nabonye risa maze kugera mu ijuru rero niho nagiye kumubaza nti ese bundi ijuru wowe wari bonye ute wowe uri horamo arambwira ngo ese wari bonye ute njye nabonye risa n'Imana ndi kandi mbona n'Imana isa n'ijuru arambwira ati uza kugira ngo risukunde azaba kubeshya ati ijuru risa n'Imana kandi n'Imana isa n'ijuru haleluya amen ubwo rero nabaye aho ndasenga arambwira ati none ugenda ujye kubwira abantu hanyuma abo nzabwira ngo bihane ibyaha bazajya he ngo bazajya mu ijuru nari mfite umutima ukomeye cyane arambwira ngo noneho
ugende uje kubabwira nti ntabwo nzaje kubwira abantu juru kandi ntararibone uwo ni umumarayika ni umumarayika wazaga kambwira n'abantu bakaza iwacu bagasenga bakavuga bati tugiye kubona umuntu uzajyanwa mu ijuru tugiye kubona umuntu uzajyanwa mu ijuru turo turamubona ariko ntituzi uwo ariwe igihe kiragera rero njyamye nari maze amasengesho y'iminsi itatu uwo munsi numvaga bucya ndi burye ariko uwo munsi sinariye yari iminsi itatu umunsi wa kane niho nari kurya noneho ndyamye nijoro mbona amarayika araje nubona nkomanga ku rutugu arambwira ngo haya twende kandi byabiswa ibiraje nta kibazo yewe nta kibazo twende twagiye tugende nyine ndabyumva abantu benshi nta kibazo nuko ubwo rero naratinye n'ubu ningira ubwoba ndagenda nicara kumenya uburiri bwira umugabo nti noneho pe ndarambwira kandi ngo tugende ati sarambwira nti noneho mbonye ati ngo intoki hejuru ati ati genda toya naho njya haguruka nkajya hariya haguruka nkajya hariya ndaruha imbaraga z'Imana ni nyinshi ndasubira ndagenda ndicara nicaye nabonye noneho mva mu mubiri ha siga umubiri wanjye umeze nk'agahu kinyana nabonaga ari nk'agahu kinyana ka karyamye ku buriri twarajyanye rero n'uwo mugabo tugeze ku ruzi niho yambwiye ngo kebuka tumaze kwambuka nkebutse mbona nyine ku gahu kanjye aho karyamye mbona umugabo yabyutse yagiye gutabaza ko napfuye yego ubwo rero twarakomeje turazamuka tugeze hagati tugiye kugera hagati mu musozi nabonye abagabo babiri bafite ibicumu by'ibijaba icumu bya bindi byacumise Yesu ku musaraba bari ku ruhande abandi batatu bari bicaye ku ntebe nziza irabagirana ku nzira izamuka ku musozi noneho babandi baravuga ngo haziza n'uwacu haziza n'uwacu babandi baricecekera ntacyo bavuze ngo ndazamuka marayika arambwira ngo saba Imana imbabazi ndavuga ngo Mana umbabarire iwacu hari abagore babiri bari abakeba Helena na Gatarina bari batonganye ubwo nasohotse mbabwira ngo yemwe we ngo abantu b'Imana mbwaho mutongana koko uruvugo mvuze ntabwo mbabwiye nti babyeyi banjye ngo mbahumurize yemba cyaha icyo ni cyaha imbere y'Imana nujya kubwira umuntu umuhumurize mubwire neza mugushe neza ubwo rero niho yambwiraga ati ihane ndavuga ngo Mana mbabarira Mana mbabarira ugomba yanzira ndayirenze sanga babandi ubwo barambwiye ngo zana urwandiko rw'inzira nabonye mbwira gutyo ibyukuri ntabwo nari mfite ariko nakoze aha mbona ruraje ndarubaha ndubahaye barareba baravuga ngo uremewe haleluya amen ngo nahise nzamuka narazamutse rero uwo mugabo nawe se nabaye nkimubona ninjye bazamutse ngenyine kuri uwo musozi mwiza cyane umusozi urabagirana umeze neza ngeze ku musozi hejuru nasanze imbuga nziza cyane nsanga abamarayika babiri umwe yicaye hariya undi yicaye hariya umwe arabwira mugenzi we uri hariya aravuga ngo nimumureke atambuke naratambutse nsanga inzu y'imiryango 12 aravuga wa wundi uri ku muryango arambwira ngo genda ndagenda ndabanza nzunguruka ya nzu ndangije ndagaruka ninjira muri wa muryango wa muntu yicaye ahagazemo afite umupanga urabagirana ariko nabonaga ari nkabo nimba ariwo ntumbaza ariko nabona gukoze nkabo ubwo rero naragiye ninjiye basi nasanze intebe nziza irabagirana nicara kuri ya ntebe mbona hariya hejuru aho abapasiteri bakicaye mbona hari ama etajeri apanze mbona hariho amakamba menshi noneho wa muntu atarambwira ariko mba namenye icyo agiye kumbwira nshaka guhaguruka ngo njye gufata ikamba ryanjye naribonaga ku etajeri ya gatanu wabonaga amakamba menshi aho ngaho umuntu abona ikamba rye akarimenya cyane ngiye gufata rya kamba ryanjye arambwira ngo igihe ntikiragera niko yavuze uwo wavuze numvise ijwi sinamubonye ngo igihe ntikiragera ntimumwemerere ubwo naragarutse nicara kuri ya ntebe mbona ya makamba ndangije baramubwira ngo musohora atambagire narasohotse atambagira ahantu heza numvaga nkandagira nkumva ko hari bujye hasi nkazamura ukuguru nkumva ko hanzamura ahantu heza haryoshye hameze neza ntashobora kuvuga keretse gusa Uwimana yagiriye ubuntu haleluya gusa
imana izabagira ibintu muzabona ijuru ubwo rero naragiye mbona ijuru ryiza mbona abantu beza narakebutse arambwira ngo kebuka iburyo kebuka iburyo mbona ikizo kiryoshye kimeze neza harimo intebe nziza ziteguwe zimeze neza nzimeze neza n'ameza meza mbona hari umugabo umwe uhagaze hagati y'izo ntebe afite igitambaro ndamureba cyane mbona ni wa mugabo usa na wa wundi nabonye nkiri mu gatulika azamuka mbona wa mugabo wa numva ijwi riturutse handi naturutse riravuga rirambaza ngo wamubonye ntambonye Yesu mwana w'Imana arambwira ngo ategereje umugeni kwaza akamuhanagura amarira haleluya ndavuga ngo ndamubaza ngo ese n'uyu munsi arambwira ngo nawe ntazi igihe uwo mugabo nawe ntazi igihe muzi ko Yesu atazi igihe azabwirwa ngo haguruka ugiye guhamagara umugeni cyangwa ugiye kuzana umugeni nuko ubwo na arambwi ndakomeza ndagenda nageze ahantu hese haryoshye ameze neza umuyaga mwiza umeze neza narakebutse umuntu arambwira ngo kebuka kebuka iburyo mbona ahantu heza heza harenze ahandi amaso yanjye adashobora kurebayo uko nagumye kwitegereza nabonye ikintu kimeze nk'inka gifite amaso nk'umuntu nabonye ikindi kintu ku ruhande kimeze nk'intare gifite amaso nk'umuntu narebye ikindi kintu ku ruhande gifite amaso ameze nk'inyoni ameze nk'umuntu kandi ari ikinyoni ndebe ikindi kiri ku rundi ruhande gifite amaso ariko we ari umwe ariko ufite amaso cyane nshaka kubaza ijwi rituruka kuri wa wundi noneho wari uri hagati ya za ntebe aravuga ngo ibyo ni bizima haleluya ngo ibyo ni byo bizima bintu ujya wumva birinze ubwiza bw'Imana koko bigose ubwo bwiza burabagirana ntashobora kureba ntashobora kubona jyewe n'undi wese utarava mu mubiri kandi n'igihe kitaragera nubwo yawuvamo kere ku munsi Imana izarangiza gucura ubanza ikicara nabera bayo nuko ngo ndagaruka ngarutse nasubiye kureba uruhande ariko ari nko mu isi muri paradizo nsanga abantu bicaye abantu batuje abantu bareshya abarebare abagufi abanini mbona abantu bose barareshya bararinganiye ariko baracecetse baratuje nuko ndareba ndabaza ngo aba nabameze batarambwira ngo bona abantu bava mu isi haleluya abona abantu bava mu isi bakiranuka nibo baraho ngaho barinze umunsi impande izavuga kubonana naragarutse rero ndataha twaragiye rero ubwo nagarutse yarambwiraga ngo subirayo nkanga umva ashaka kwigumira aho ngaho heza umva ntahava nuko nza kugira mu mubiri nkangutse nsanga abantu barize n'intumbi yanjye bayiteruye bayishyize hagati yabo bariho bararira basenze Imana bamwe bavuga ngo Mana waratubwiye ko azajyanwa mu ijuru akagaruka none reba iminsi ishize wa Mana we nuko warashize iminsi ngahe itatu ndabaza ntese niki cyabaye barambwira bati warapfuye Generafuye twarababese mbabwira ibyabaye abantu baranezerwa imwukuru amanuka barasimbuka barabyina nuko ubwo byararangiye igihe kiragera rero Imana irambwira ngo urahaguruka ndahaguruka ubwo ni byinshi nagiye cyaho Imana irambwira ngo haguruka inkorere ndavuga nti nzagukorera nte rero sinzi gusoma sinzi kwandika nzagenda mvuga ngo iki Imana iravuga ngo uzavuge ibyo nkubwiye ntabireba kandi bavuga ngo ibintu byose byanditse mu gitabo Imana irambwira ngo genda ujye kuvuga nzajyana nawe oya ko kujyana nanjye numva ntabishobora umunsi umwe ndahaguruka njya kwa Mariamu ariko Imana muri iyo minsi yarampagurutsaga ikanjyana mbabwiza ukuri nkurira imisozi ntabizi nkajya kubona aho nicaye mu rusengero nkicara mu rusengero nkabona umupasiteri araje cyangwa umudiyakoni bakaza bakampagurutsa bakagenda bakanyicaza hari imbere nuko igihe cyagera bakavuga ngo nibampe ijambo ry'Imana Imana ikavuga sinjye bavugaga mbabwiza ukuri sinjye bavugaga n'Imana yivugiraga yarangiza kagenda nkajya kwicara hariya nkabona gusa abantu bahaguruka bihana nuko njye rero kiragera nuko ubwo njya kwa Mariamu njya rero kumubaza Mariamu atangira kunganira ntaranamubwira nibyo nagiye mpura nabyo ariko jyewe nzagushaka dukore ikigano kuri Mariamu gusa komeza utubwire nyine ibyawe ariko nzanagushaka dukore ikigano kuri Mariamu nuko rero Mariamu arambwira ati haguruka ukorera Imana Imana iragushaka azi wagiriye ubuntu butagirwa abandi wowe ubana n'Imana ugendana n'Imana uvugana n'Imana abandi barayishaka bakayibura none wowe ntasoni haguruka ukorera Imana kandi sinzayikorera ibyo ntazi gusoma arambwira ngo urabizi ntacyo nzi sinigaza nigana ikinyoni nuko njya mu misozi y'iwabo njya kwigisha ndataha
tashi wacu nasanze ni abaduteza amatwi ni gardienne nokuva ngo na gardienne nta bizi ntayo nigeze nika ubwo rero naragiye ngeze mu rugo sanga ibitabo bibiri nimba ari imana biteguye nkumbaze sanga igitabo cy'indirimbo na bibiliya mbumbura indirimbo ndaririmba ari indirimbo y'iswahili wacu ivuga ngo nirikwe na mbari sana nyisanga ndaririmba iririmbe ho gice kimwe mbari sana nafata njia mbaya nikamusahabu Yesu aliye nipenda kweli amen ubwo rero iyo ndirimbo ndayiririmba numva nasaze ndahaguruka nari ntaranasenga kumvuye no mu rugendo ndahaguruka soka hanze mvuze induru nti ntabare nasaze noneho burundu burundu nuko abantu banyine babonaga naje bakaza benshi kuza kumbaza ko bari bazi ko nagendaga ubwo nagendaga nganira n'Imana aho nice nkabanganira n'Imana nuko utuntu nkutwa bakaza rero nkabaganirira noneho mpamagara umwana wacu nti ntabara hano umwana tabara hamagara abantu baze umwana araza ati niki ndavuga ndamubwira nti dore yewe ndiho ndasoma ndiho ndaririmba umwana nyene kubara yari mu munyeshuri ati ati mama ndogo we ateze kuririmba ati zikozi gusoma naye nabyo tubona ntabwo nasaza ati ntabwo zi ntabwo wasaze ati nukuri nibyo nuko ngo mfata bibiliya ndamumbura muri matayo 5 Yesu we niwe mwana nasaze mpajugunya umwana gatoro gitaba kakirima ati mama nibyo abantu baraza bati azi nibyo ni ntabwo ari gusara batayo ntabwo ari gusara nta yowe ntusengiye kwambara ubusa kugasozi batoya humura nuko ubwo abantu barampumuriza abapasiteri banjye barampumuriza bakambaza byinshi ko bari bazi bari bankenyeho byinshi byinshi Yesu yajyaga ampa ubwo ubwo natangiye kwemerera Imana Imana rero intuma hano guhera icyo gihe wasomeyeho kugeza n'ubu uracyabasha gusoma cyane rwose impano yaziye rimwe y'Imana yo gusoma yatarize yego ngayikomereza mama nuko gye rero cyarageze Imana irampagurutsa agurutsa kujya kuvuga ubutumwa njya kuvuga ubutumwa ahantu ku ruvunge uri arahaze ngenda ku ruvunge impageze nahagurutse mu rugo abantu bamperekeje tugeze ku irembo niho nasangaga kaburimbo umuhanda imodoka zaza zangera iruhande ngo ntawashobora kujya n'unguwo zaza ngo ntawashobora kujya n'unguwo kandi nukuri ndakanukanga n'urwara rwose abantu barata n'abakristo n'abapasiteri bakagenda ngira Imana Imana none se niki reka nisubire mu rugo nashingura ukuguru kwanjye niko have nashingura ukuguru niko have noneho nza kubona haje abagabo babiri muhagarara aha ndahagarara aha bafite amababa bombi mu buryo bw'umubiri mpagaze gutya turi tuganira nuko ubwo turagenda isegonda imwe twari tugeze ku ruvunge kandi ni nko kuva iwacu kugera iyo Kigali niho kuva ku murindi ujya ku Kigali ibyo Kigali twavuye iwacu saa mbiri twahageze saa mbiri n'igice iminota 30 mwagenze n'amaguru cyangwa mwagiye mu kirere nuko twagenze sinakubeshya nyirabona si ukuzi wabonye mugenda nyine nabonagashingura amaguru inshuti mukurikiye iyobokamana TV n'ibihumuriza ibihumbi n'umusaruro TV ntabwo ari abaruzi baguruka bonyine Imana irabagurutse na Eliya yaragurutse na Enoki yaragurutse na Filipo yaragurutse none tubonye na Haziza yaragurutse ubwo rero twaragiye tugera ku marembo nsanga abapasiteri banjye Imana yamaze kubibabwira ubwo narigishije ndangije kwigisha ubwo turasohoka saa tanu baranyakira hari abarutsi benshi Imana yari yashatse ko bakizwa barakizwa barutsi bazana ibirozi byinshi byinshi bigenda bivuga abapasiteri banjye barihinda bati ntabwo twabikora ni wo byikorera kandi ubwo nari kuba nageze i Bukavu nko mu saa munani ubwo ibirozi ndabitwika birarangira nuko ubwo ndagenda ngeze ku muhanda n'ubundi ba bantu barasaba baraza turagenda babagabo babiri barongera baraza baguha ifuti baraza bampara ifuti nibo bangejeje rero hariya imururu manuka kuri rusizi ahantu bajya bakira hari ahantu bajya bavomera amashanyaraza aha munsi yaho rero kandi urabona ukuntu wahinda rusizi kuntu imeze ubwo nahise nambuka
Muvango wagenze hejuru y'amazi. Nuko nagenze. Amen. Mbona abantu hakurya ngeze hagati mbona abantu bariruka bahunga ngo tubonye malaika, ngo tubonye imana, ngo hanga malaika yaje. Yo mbira Yesu. Mbira Yesu ni papa. Nimba haruko wampindi wanyambisa ubwiza bwawe. Mpindura uko ndi. Subiza mu bumuntu kugira ngo abuntumyeho badahunga. Bariho barampunga ndabwira abande. Ubwo imana nyine sinzi ko yabigenje bona bamwe bahagaziriye abandi bahagaziriye bari kukubona ugenda hejuru y'amazi ubwo ndambuka ndagenda hari umugabo witwa Yakobo n'umupaseri n'ubu bukavu nuko we imana iramutuma ngo naze kunyakira yabonye uko waturuka ku musozi hejuru nandi ko nambukaga turagenda tugeze iwe ngo abantu barahunga ndese papa nakubwira ntumpungisha abantu buhamye burimo batuma ndira amarira y'umunezero ntumpungisha abantu rikandi ari bo wantumyeho ngo abantu baricaye uwo mugabo yavuze ibyanjye imana nimba imana yabishatse kunyemeza kuko nubundi nagendaga ntyo ntaremera numvaga ko ari ibisazi byamfashe kandi nkabona ko ibyo mbona abandi batabona ari ibisazi nyine nuko kana naganira abazi imana bakayingana ariko nkumva bitashoboka kandi imana ikambira ziza ni gyebo nkumva bitashoboka nuko ngo rero narakomeje narigishije nganira umugabo avuga ibyanjye byose kugeza n'uyu munsi nibizaza ngo naragiye rero anjyana rero ku kicaro gikuru kuri paruwasi ibukavu ubwo nagaze ibukavu twavuye iwacu yego yego uwo munsi umwe mama yamazi wanyuzemo ahantu duse nk'aba rusizi naye hani rusizi ku rusizi rwa mbere umanutse ku kiraro cyambuka k'ibukavu ukambuka ukamanuka hepfo ku rugomero hepfo y'urugomero nibirenge amazi hejuru Cyane ni ukuri kandi hari umuntu ugeze muremure cyane abantu banaruhama mu cyane nyine ni ngo kunyura mu kivuna gutyo to habamo ingona habamo imvubu habamo ibintu byinshi rero nuko byagenze bakugejeje kuri paruwasi bangejeje kuri paruwasi nsanga pasteur wacu nawe waho nawe ni umuntu usenga cyane aranyakira nuko imana yakoze ibitangaza rero byinshi abarozi barakira abantu barahumuka abantu bara byinshi sinashobora kubivuga ko iyo mbuze ibyo bitangaza abantu numva nkaho ngiye kwirata kuko ni imana yabyikoreye yego ubwo rero igihe cyarageze ndataha ariko nkataha natambagiye icyo gihu ahonga aho ubukavu imana ari injyana nasanze muri yari ifuti y'imana nageraga mu bantu imana ikaza mu modoka wowe ukayizana nta guhamagaye yego ukabona umuntu araje atinje kugutwara ngiyewe ndakujyana aho uzajya hose tukagenda gutyo nuko ubwo rero twageze ahantu icyo gihe turataha imana irambwira ngo njye guteranira ahantu hateraniraga representant wacu ndagenda mpageze nsanga umupasteur wa sepake ubwo representant wacu witwa Garuhigita nsanga rero umugabo witwa Mikwege wari icyegera cye we yarambonye kubera ukuntu nari ngayitse ara ariko sinari ngayitse kuba nari nambaye ubusa cyangwa nari bosi wanjye nubwo byameraga gutyo ariko njye narigayaga kuba numvaga ko ntakwiriye ubwo rero uwo mugabo nabambonye ati ubundi wowe urambwira iki niki utubwira naga ndabwira ijambo ry'imana rimeze rite ndabwira nti ijambo ry'imana riri muri bibiliya imana itizana amagambo yo muri bibiliya Samweli 15 umurongo wa 19 kugera kuri 22 ubwo ndamubwira ati none se ko ibyo byanditswe none se urashaka ibitanditse turashaka ibitanditse nuko yaragiye imana iragenda iramuteguza yonyine buracya mu gitondo tujya guterana abwira abantu ngo yabonye utuntu yari umuntu wibona cyane ngo yabonye akantu kakakubwa katurutse hariya muri sange ngo kaje kubabwiriza nuko ubwo imana izana representa iraza kigera kuri rutare imana ihita imwereka ibyanjye yavugije induru arira cyane aravuga ngo ni muzane umukozi w'imana ngo marayika arabasura mukanga
wagiye kunzana aho nari nicaye bashira hariya ndigisha nuko ndata ubwo nigishaga Yesu yakoraga ibitangaza byinshi abaruzi bakiruka bakajya kuzana ibirozi abapfumu bakaza bakivuga bakazana ibyabo baraguza ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo ubwo abantu bakihana uko Imana ibishaka ubwo rero yacyarageze ndataha ndataha n'ubundi Imana impimodoka yari ifite imbwani wa wawundi wabibonye ngeza mu rugo nuko Imana rero ikajya ariko gutaha wagiye mu modoka isanzwe aha mu modoka isanzwe uza nibwo waje uzanwe nababagabo babiri yego iyi rero kiragira ikindi gihe Imana irantuma inuma hanti buvira nubundi izana yari ifiti yayo niba nagiyemo njya babagabo babiri baranjyana twageze ahantu kumaya moto na paju mpageze barampagarika hari abandi bantu bariho bakaraba banyabyaha Imana ishaka ko mbanza kubasengera ndagenda ndabasengera ndangije n'ubundi ba bantu baranjyana twavuye iwacu saa mbiri kandi iwacu bateranaga saa tatu twasanze nta muntu n'umwe uragera mu rusengero nta n'umupasiteri wari uragera mu rusengero kandi cyaguti hari urugendo rurerure rurerure cyane yahavuga ngira ngo ni nk'aha n'ubundi ni Kigali ni harehare cyane ubwo hano ni Kigali kubatazi aho turi duherere mu karere ka Kayonza ni nko kuvika Kayonza uje Kigali hari kilometero 182 yego uvuye aha turi sawa ubwo rero twaragiye turahagera ndahagera nuko abantu bangije ku muryango w'urusengero basubirayo ngeza ahantu sekretari w'urusengero avuze induru cyane araburugara genda kubiturugye umugaragaza arakingura yinjira mu nzu ngo Imana uko yabigenje sinkuzi ngo ndagenda njya kwicara ku ntebe yaricayeho ndicara umwanya ndasenga ndangije ndagenda ndabakomangira ubwo bahagaze hirya muri saro batitiye nimukingure nigiye waziza ntimujye munyumva ntimuzije munsi nanyiza hano sinaraye hano ngikabera nuko ubwo barakingura arazanye mu gatitira nuko ndamuganirira ndamubwira nti ibi ni ibitangaza Imana ishaka kubereka kugira ngo mwihane Imana ntuhu hari umunsi tuzahinduka twebwe twese ni twihana tukaba abakristo kuri umunsi impande izavuga tuzagenda duse n'Imana hari umugabo watwigishije witwa Karembire umupasiteri wacu narigishije araryoherwa arahaguruka aravuga ati yemwe ati mwiju hari abamarayika b'ubwo kubutatu ati hari abamarayika bafite amababa atandatu nibo bahora imbere y'Imana ati amababa abiri akinga ubwiza bw'Imana ku maguru yabo kugira ngo badashya ubwiza bw'Imana buratwika ayandi abiri akinga ubwiza bw'Imana mu maso kugira ngo amaso yabo adashya n'ayandi abiri yo kugurukiraho atariko twebwe nituhagera haleluya tuzasa n'Imana kandi tuzicarana n'Imana kandi nta baba nari mwiza bari dukingirisha ubwiza bw'Imana numva nawe igitangaza kuko ndabaganirira ndangije banjyana rero mu rusengero nuko ndigisha nyine amateraniro abaye ndigisha ndataha nuko ntaha rero mu rugo nuko ngeze mu rugo rero Imana yagiye inkorera byinshi bukeye Imana n'ubundi injyana mu ijuru ubwa kabiri injyana mu ijuru injyanye nari napinze ibintu Imana yambwiye ndabyanga ndavuga nti mfite umugabo wizi ajya avuga ubwo butumwa nabandi bajya bavuga ubutumwa ariko jyewe ntubanza ari no gusara ahubwo Imana iranjyana nijoro ndyamye mbona n'ubundi bamugabo araje arambwira ngo haya tuwende ngo turagenda mbona n'ubundi turagitwa nabonaga dutondagira n'amaguru turagenda tugeze kuri rwa ruzi n'umubiri wanjye wasigariraga ubwo nkasa n'uwapfuye kuko ntawambukana umubiri awujyana aheza h'Imana ubwo turagenda ngeze hakurya arambwira ngo kebuka mbona n'ubundi ni kagahu k'inyana kagahu umubiri wanjye umeze nk'agahu ngo turagenda twaragiye rero turarenga ku misozi twatambagiye imisozi nabonye inyanja yakumuriro isiteri ishashi by'umuriro nakandagiye ku mabuye asongoye sinamenye uko nabivuga ariko ntanarimwe ryigeze ritobora ukuguru kwanjye ubwo twaragiye turatambagira ubwiza bw'Imana
turangije kumbira ngo ngiye kunyereka inyange yakumuriro n'amazuku ndagenda ndayibona nuko ubwo irambira ngo garuka ndagaruka iyo ntiyavaga hire ijwi rya ryagendaga nk'ikise nimba rumuriro sana niko nanjye iyo nyanja mama tukiri ahukure nyanja yakumuriro n'amazuku wayibonaga ari inyanja ingana iki kandi yakagute ntago nabonaga iherezo ryayo uko nabonye aho imana ijya kuntuma nkange kanjyana ahantu yandyamishaga inyere ku muriro wakaga utazashira kandi waka nibiti nibambuye bitashira niko nabonye niyo nyanja cyo kibaya cyo nyanja yiwamenye igipimo cyabo yahoraga icamuka nuko ubwo narahavuye rero ndahava nubundi ndagaruka ngaruka rero mu mubiri uri hose abantu bakeneye kumenya ibintu rwose wabonye mu ijuru wamaze igihe wamaze yo wabonanye n'abanyanja wabonanye nabandi mwijuru ubwa kabiri wabonye ibiki ubwa kabiri nabonye ibyiza by'Imana nabonye ibintu birabagirana nabonye amazu meza bimeze nk'amazu ariko ngina nabonaga nahagera nkabona sinzu kabona gusa ni heza kabona gusa ni heza kabona gusa hararyoshye kabona abamarayika baho kabona ba nasangaga abamarayika nkuko wakwinjira hano mu mbuga akabari usanga abamarayika bari nkabona abantu bambaye neza bambaye ibyera bameze neza basa neza ariko nkasubira nkajyanwa ahandi nkasiga abo bamarayika nkajya ahandi heza haheza hakaba n'ahandi heza harenze aho nasanga ibyo bizima ntashoboye kurebamo imbere niho ngo mu bwiza bw'Imana nuko nkavayo rero kaza nkasubira bakansubiza mu mubiri nkamanuka umusozi nkasubira nkambuka uruzi nkabona nsubiye mu mubiri yero cyaragize Imana irasubirira ntuma intumi Bukavu ngende Bukavu navuye iwacu n'ubundi saa mbiri nageze Bukavu saa tatu njyanywe n'abo bantu bangeza ku nyanja n'ubundi naragiye ndatondagira noneho inyanja iva ikamembe yambukira i Bukavu noneho si Rusizi ya ivamo muri iyo nyanja ya imanuka ariko noneho ni haruguru Tanganyika cyangwa ni Kivu oya ni Kivu ikivu cya Bukavu na Kamembe nuko ndatondagira guhabaga harimo ubwato bwarahagaze bwari haruguru bwari hepfo burahagarara bariho bareba umuntu ugenda urongera ugenda nanone bwa kabiri hejuru y'amazi abantu bari mu kiyaga bakureba bande ntabwo amazi yigeze arenga n'ubundi rukweto nari nambaye ntumbaze niba narayakandagiraga ariko nabonaga nkandagira ku nyanja ndarenga nuko ndambuka ngera ku muhanda nsanga umugabo witwa Kanega w'umupasiteri ategereje Imana yambwiye ngo ugende utegereze ngo urebe kare agakobwa ngo wakire agakobwa kanjye nohereje aho ngaho duhura nawe mpageze arareba ati ntabwo uri uyu siko bambwiye ngo umukobwa kandi nkaba mbona yari umugore ndatambuka ngeze hirya numva ijwi rirambwiye ngo uwo ni ukwakira ndagaruka mpindukiye ndabwira nti pasi ntibavuze ko ari uwo nyakira hatoya Imana yambwiye ngo ntegereze umukobwa ngo umukobwa w'Imana nuko ngo turagenda tugiye kugera ku muryango w'inzu ye sinzi uko Imana yahinduye n'ubundi ubwiza bw'Imana uwo mugabo agira ubwoba ahamagara umugore nibaga izina yamuhamagayemo arambwira ati mama tuna Mungu njwana kuya haiko mutu umugabo umugore numva arambwira ngo humura ngo humura ngo atazi igiswahili Imana bwo yari ivuze ngo iryo jwi umupasteri yavuze ngo ni Imana ije si umuntu yego nuko ubwo rero mbwira Imana ndasobanura ingingo Imana kuko numva banye n'Imana yabikoze kuko byananjye narahinduka nkumva biraryoshye cyane kandi nkumva nakwigumira muri ibyo bintu sinzi nani ubwo bwiza nisubiza uko narindi nuko Imana rero ugenda ibihoshya ndagenda ninjira mu nzu usenga Imana nuko baje kwinjira mu nzu Imana nyine yampinduye nuko ubwo tugicara mu nzu turaganira nuko ariko tuganira n'uwo mupasiteri arambwira ati mama uri umuntu kabwira nti ndi umuntu oya ntabwo uri umuntu urege iki nkabwira nti ndi umuntu nitwa Aziza rero ubu mu Rwanda niho banyita izina rya Christina ariko ubundi nitwa Aziza Christina ubundi niryo zina rya Kristo ni padiri wari impaye yebwe nashakaga izina kanga navuga izina kanga ngo ndakubatiza mu izina rya Kristina ngo ni umusozi utanyeganyega iwabo kiburaya ntazi nuko
ubwo rero ibyo yabonaga umpadiri we simbizi mbwira rero uwo mugabo nti nitwaziza Kristina nti ndu umwana umubyeyi w'abana batatu nti kandi mfite n'umugabo nkamubwira n'ibyanjye byose atoya mama ati namaze kumenya ibyawe ati imana yaravuze ngo izadusura ati none ko kumana nayibonye ati imana ntigenda yonyine ati imana ntiyagaragara imana igaragarira mu bantu agakwitiranya n'imana ni imana rero hari cyane turaganira n'icyo nigisha n'umwandu n'umuntu papa ariko niko byanditse mu makuru wa 2:16 ngo haravuga ngo uko yivugiye ubwo ngo nzagendera muri bo babe abantu banjye nanye b'Imana yabo nuko rero twaragiye rero ndamubwira nti turajya guteranira ku rusengero rwa representant wacu turagenda rero tujya kuri urwo rusengero bukeye tugiye ku rusengero dusanga aba mama ibishongore biraho banga ko ntawe unyakira ngira imana ndusi wowe twewe bantumya none banze kunyakira hariya ndasubiyeyo nditahiye kandi narakubwiye ngo sinzakora umurimo wawe ku gahato nzakora uwunkoresheje niwe wampamagaye mbwira ko uzankoresha kandi nzajya naceceka ndetse uko nivugira nti noneho n'uyu munsi sinavuga ubwo nagiye kubona mbona haje undi mudiyakoni turinjira ariko umupaseri yambwiye ati mama nubona winjiye muri wa rusengero ntabona urwinjiyemo ndemera kutari umuntu kuko nta muntu ugipfa kurwinjiramo twarinjiye rero mu rusengero tuhageze abantu batangiye gupfukama ntaravuga Yesu arivugira wenyine uwo mupaseri wanjye representant wacu niwe wahagurutse ubwa mbere arabwira ati genda pfukamye imbere y'Imana ati Imana sinayigendesha ngo igende uko arapfukama bose barapfukama nanjye nagiye ngira ubwoba mbabwize ukuri nagize ubwoba ndatengurwa cyane nsuye mu mubiri ndibaza ndi iki koko abantu nk'aba representant nanjye ntabwo uzasubira ku murindi napfukamye ngo namye nsengere ubwo ni ubushake bwawe nuko rero byararangiye nuko turasohoka representant ati ntabwo wata nuko ugenda iwanjye umuntu wari utuye mu mugi Bukavu Nyawera ariko ni ukuvuga ngo hagendaga uwagendaga akinjira mu nzu ye n'umwe ku ijana turagenda turinjira mbara amagambo rero nari nigishije yari yamufashije simbizi tugeze mu nzu yabwiye umugore we aramubwira ngo ababoye bicare namwe mwicare uyu munsi ndiyakirira abashyitsi genyine kandi umugabo ngaraga gutya ureshya ntabwo akereye akwari uhaguruka akagenda akakira amazi akajya azana ashyira ku meza aragenda azana amasorori ashyira ku meza ibintu byose ashyira hariya nuko akaza akicara amina coka agasohora akagenda agahaguruka akabizana kugeza igihe byarangiriye aradukarabya nkumva ziza gukarabywa n'umuntu umeze gutyo nkumva n'igitangaza mujye mu rusengero Imana iza nk'ubugingo sinkabura ubugingo kuri ni ukuri kuko Imana yankoreye byinshi ntashobora kuvuga nuko ubwo turarya turangije umupaseri yararize twarinze dutandukana ariho arira imodoka ye niyo yantambagije ubukavu bwose nuko kwibuga k'indege hose nuko turagaruka nuko ubwo igihe kiragera ndataha nagiye mbona byinshi rero Imana yagiye inyoni za ibikeri byagiye bingemurira n'ibiryo ibikeri bukeri nagiye kuvuga ubutumwa ahantu kavivira uyarahazi ntihari hirya y'iwabo aho bari batuye ndagiye najya kubavuga ubutumwa ninjiye mu nzu nsanga umupaseri waho ahagaze ku irembo w'umurundi ariko yari umupaseri aho ngaho nyine mu mahanga Imana imubwira ibyanjye n'ibyo ndi bubone n'ibyo ndi buhurire nabyo aho ngaho nuko umupaseri ambonye ati mama si mama kwanza ni kwambiye hagarara kwanza nkubwire nuko ndahagarara araza arambwira ariho atengurwa ati mama ati uraje atari kugiye gupfira ahangaha ati mana yambwiye ati ngo ibikeri birakugemurira atari ko turabirya atari ko ati jyewe sinabishobora sinavugishwa atari ko ati yavuze ngo urya atari ko nyine nimba ubishoboye ati simbizi ariko urapfa nuko atari ko ibiza nyuma ubirya atari ko byo ntibiroze atari ko kandi ati bije nyuma nibyo biroze atari ko nyine avugishwa nuko ndagenda ati nshara mu nzu senga Imana twari kumwe n'umugore wari untwaje umwana icyo gihe nari mbyaye uwo mugore nawe tubageze arambwira ati yazi twavuye iwacu saa mbiri tugeze hano saa tatu
niho yuzuye batangiye kujya mu rusengero ese twazanywe n'iki ko nta modoka twuriyemo uwo muntu nawe mwazanye ageza amahirwe yo kugenda muri bwa buryo arambwira imana yashakaga kuhamya ubwo byari inshuro ya gatatu ugiye nababagabo utiri utega kandi urugendo rureruka rugenda igihe gito isegonda yego ubwo imana arambwira ati twaje gute ndambwira nti twaje ku imana ibishaka simwebwe mwajyaga muhanura ngo nzajya ngendera ku mababa y'imana ubwo nyine niho twagendeye nuko ubwo twarahageze nuko kera ngiye kumva numva imodoka irahinze numva kirahinze numva se haratitiye naho ndi nuko ubwo wampasera agenda yicaririya ku rusengero kure nuko ubwo twari turi mu nzu y'abashyitsi cyari kiza gisimbuka kigeze nk'hariya hafi y'umuryango kitangira gusimbuka gifite imeka harimo ibiryo byiza cyane hari harimo inyama y'inkoko yakarangwe neza n'amafi y'iwacu yitwa imikeke n'umuceri n'ubugari byose yashyizemo igikeri kibifite mu kiki cyageze ku muryango aho kihagurutse umutwe gifite iyo meka cyari kinini imeka ni kinini cyari ni cyakindi bajya bahahiramo kakano bahahiramo oya ntaga ritekawe oya kare akabwira na kantu kagasha ko gutwaramo ibintu bwo muri make cyane aga porte manje oya bana se maga iyo meka mwana ntabwo ari imbegeti ariko njye ngo nino babifite byinshi abagore bakiri babihagira nta kibazo ni gitete ubwo ngubwo ni nuko rero igikeri cyiza gihaguruka hano gihagurutse umutwe gihagurutse umubiri mbona na ya meka ivuyemo gihaguruka ari umuntu nuko yaje yinjiye mu nzarishya rye ari umuntu igikeri cyabaye umuntu kirinjira nuko gitereka ibiryo ariko kirira arira yabaye umuntu arira ndamubwira nti ariko ni igitangaza ndi kubona iby'ukuri ukora ibintu byiza nk'ibi nti kandi nta bugingo uteze kubera ibibi ukora kuki wemeye kuba igikeri kandi uri umuntu ndamubwira ngo umbabarire n'imana imbabarire kandi ntuzabivuge ndavuga nti sinzabivuga mbyishimye hejuru ariko nzabivuga nk'ubuhamya kuko mbibonye ni kugira ngo abandi nabo bakeneye kuzajyayo ntibazajyeyo ntibazagarukire mu nzira nuko ubwo ndasohoka mpamagara umupasiteri nti ngwino turye mupfire nuko nsenga imana sinaryaga ubu ni nsigaye ndi sinakoraga ku buryo kabiri kuko nyine nkoraho umuswari niwe avuga ngo nime ni cyombo cyabonye buri gikoresho cy'imana wagati hu niri kuba cyombo sana muri kino gihe uri igikoresho cy'imana cyane muri icyo gihe ni ukuvuga ngo ukuntu kose imana yankoreshaga byabaga biteye ubwoba kuko kandi no kurya niyo yongereraga nimba ndakoraho cyangwa se sinabikoreho hari igihe nagendaga nkavuga ubutumwa nkagenda nkamara ibyumweru bibiri bitatu nkamara ukwezi ntarya ntanywa kandi nkataha ndi muzima ntacyo ntasonza nuko rero ukamara ibyumweru bibiri udasonza ntasonza hari igihe nagiye mfite inda y'amezi umunani umwana wanjye uyu aramuzi kuko twaba imana manweri nari ifite inda y'amezi umunani imana inzamura umusozi witwa ruvuzi iwacu wari umusozi uzamuka cyane ndagenda njya ahantu mu gasambura ndagenda mpavuga ubutumwa mpamara iminsi itatu nsenga n'umubiri bisanzwe aho niho naherewe ibiryo nzajya ngendana aho narasenze iminsi itatu mfite inda y'amezi umunani imana yantumye kuri aho hantu imana yarategetse abantu ngo bubake inzu bayitegure neza ariko ntibajyamo kuba ari abapagani nabo bakayitinya bakabona ngo habanywe imirabyo habanywe ibintu biteye ubwoba ntibayigemo ndaza nasanze uwo mugabo witwa we nyibutsa wa mugabo mu gasambura yitwaga ruheke yari yicaye yari ahagaze ku rugo rwe rw'inka n'umugore we n'umuhungu we mukuru ndaza mpageze mbacaho kuko imana yari yambwiye ngo maze njye gusenga urapfa ariko naragiye ndakingura ndasenga ndangije ndaza ndabigisha mubwira byose by'imana yantumye kuri we ndangije ninjira muri ya nzu ndasenga umunsi wa gatatu imana ihagurutse umwana iwacu iwanjye mu rugo wankoreraga irambwira ngo genda uzabone icyo uza kuganira uzahamirize ibyo ngiye gukora araza yinjira mu nzu ndiho nsenga muri ya nzu abandi batinyaga turasenga wari umunsi wa gatatu noneho bwacyaga imana inyuriza imisozi mbona hahurutse isahani nziza irabagirana yaje ite
yamanutse hejuru iza kumaboko meza cyane isahani isahani imeze nk'agasorori sinamenye uko nayivuga irabagirana cyane irimo akayiko keza karabagirana harimo utuntu tubiri tutarenze ishaka nabonye mfata ikiyiko ndafata ngiye gutamira mba ndakangutse subira mu mubiri ndasubira ndasenga none ndafata ndatamira ariko nyine mpita nsubira mu mubiri sanga uwo mwana yasetse yatagangaye nawe siri urasetswa n'iki arambwira ati kuba ugiye kurya ukananyima ahubwo ukarya biriya bintu ati mana ati mana niyamaye ngo ndebemo imana niyamaye ngo mbirebe atari ku buryo buryoshye we ati bimeze neza ati urarya nkaryoherwa nuko ubwo rero igihe cyarageze ubwo navuye aho haze neza cyane umubiri wanjye uhaze inda yanjye ihaze ngo narahagurutse njya kuvuga ubutumwa mu misozi namaze ibyumweru bitatu ntasonza ntanyota nuko nkagenda aho nsanga abantu banteze ngo mareka araje nkagenda nkasenga imana bakanyinjiza mu nzu cyangwa mu rusengero nkavuga ubutumwa bwacya nkagenda gutyo imisozi ndayimara ndataha ngi wacu nuko imana yagiye nkorera ibitangaza rero byinshi sinashobora kubivuga na papa nuko inyanja rero nagiye nzambuka gutyo namanutse umusozi w'iwacu mumanuka umusozi witwa nyawera ahantu bacukuriraga woro sinari mpazi ariko imana irahanjyana nambuka uruzi runini cyane ruruta rusizi ko yanganaga ndarwambuka n'amaguru nsanga umugabo yicaye kumu hakurya y'uruzi yari inshuro ya kane nsanga yicaye ku nkombe arambwire niwe wambwiye ngeze hariya abo bari bamperekeje bati hari hakurya ko harabagirana habaye iki bamwe baravuga ngo imvura igiye kugwa iriya ni imirabyo bashaka gusubirayo abandi baravuga ngo ariko mwarese tugaherekeza ziza ngo tukareba inzira nyuze ko tukumbira ngo anyura ahangaha akanga ngo akakomeza kumanuka ahangaha ubu baricaye rero bahagaze ku misozi ariko bareba nyine iyo urwo ruzi ndagenda rero ngera kuri urwo ruzi ndambuka wundi yambwiye ngo njo ngenda musanga nta mazi n'ubundi ntiyarenza uruzi rucuze umwijima n'ubundi ndatekereza nkaza ariko imana irakomeye wahanyuraga n'amaguru yawe n'amaguru yanjye n'umubiri wanjye n'igikapu abantu babyumve neza ntago ari uburyo bw'iyerekwa uburyo bw'amaguru n'umubiri wawe nta nyanja nigeze nambuka ndi mu nereka ntago byari mu iyerekwa oya abo bantu bari baguherekeje babireba ndambuka mfata umusozi uwo muntu tumaze guhura ambwira ibyanjye ndazamuka ndagenda ikindi gihe nasubiye kwambuka inyanja nyambuka n'amaguru nararwaye nari nararwaye barandoze ubwo rero ariko ntazi ko mbifite ariko nkabura meze nabi mu mubiri ndagenda n'ubundi ngiye kuvuga ubutumwa mu misozi ndamanuka ntaha n'ubundi njya kwambuka inyanja uruzi rwitwa Rwerera nsanga abagabo batatu bari hakurya bohereza abantu babiri baza kumfata banshyira muri burankari burankari murayizi kwa muganga nuko baranjyana bangeza hakurya aho bari nuko umugabo uwo mugabo nabonye nababwiye nabonye ubwa mbere kandi nabonye hagati y'ayo y'amameza n'intebe nziza iyo mu ijuru uwo mugabo niwe waje aramfata aravuga ngo ndakubaga ufite ibirozi muri wowe yarambaze rero aho ngaho yabikubwiraga mu buryo bwerekwa cyangwa n'amaso ku yanjye nagendaga n'amaguru yanjye aba bana ntibari kumva turi kumva mu byo turagira ngo abantu babisobanukirwe abantu benshi barabifata nk'iyerekwa kandi ibitangaza imana yagukoreye n'imirimo yagukoresheje imyinshi yari iri mu buryo bw'umubiri njya mba barakubona mariyamu yarapfuye atabanje kumvuga nanjye ngo abanze abwira abantu byanjye nuko ubwo rero barambaga aho ku mwanya w'ukumbaga niho nta nagiye mu mwuka niko navuga narasinziriye ni ikinyijuru ryaguteye buriya ubwo rero barabaga barangije nabyutse aho ndi muzima nuko wa mugabo arababwira ati mureke agende ndahaguruka ngenda ndi muzima nta kibazo ubwo ba bagabo nabonye batera intambwe barazamuka nanjye nzamuka umusozi ariko watinze cyane kuri Mariyamu yari inshuti yawe cyane Mariyamu nabanaga mute Mariyamu naramwumvaga urumva nari naramwumvise kera ariko nkumva nkeneye kubona uwo Mariyamu ariko hari kure cyane nkumva ntashobora kujyayo kandi nabaga umugore wo mu rugo ufite abana n'ibintu ufite inshingano z'urugo
ariko noneho umunsi umwe nagiye kwigisha reka banza dusubize nagiye kwigisha hano mu Rwanda igihundwe hari Kamembe yego ndiho nigisha ndangije kwigisha ndagenda bajya kusasira hano yego ndaryama hamitwa ku winteko pasteur witwa Zakari senzige wahariya muzamubaza yego ndamuzi ndagenda basasira hano ndaryama ndyamye mbona Maria Maraje aza mu kirere aza n'abamarayika bagenda mu kirere mbona baraje bageze ku muryango barambwira ngo ni yinjire arinjira bo barakomeza araza icara ku ntebe nkingiye nari nashyizeho imyenda bari bashyireho igikapu aricara ndakanguka ndicara arambwira ati wambonye nakubonye ati ndinde nitwa Kinyamarura Mariamu atumbonye ute ntinkubonye nk'umukobwa nk'umugore ujya igatatu arambwira ati wagira ubuntu butagira abandi ati ubuntu Imana yakubwiriye ukabupfusha ubusa kandi ntukaburangareho ati ubu hari abavuye mu misozi bagenda bigisha bavuga ngo babonye Mariamu ngo afite umusatsi uriho uzana imvi ngo afite ngo ni umukecuru umeze gutya ngo ariko ndagusaba ngo uzazi iwacu uzo ndebe ngo kandi ngo sinkamara icyumwe rutaje no kugambira ibindi byanjye byinshi byose mbibabwiye yego arangije Mariamu arasohoka nawe mbona aragiye ariko ndamubwira ntuvuye mu giterane mu gitembe iwacu muri Kongo ntuye aravuye aza mu Rwanda kugo rero yaragiye nanjye ndaryama buracya nahise nta nasezeye senzige ndabwira ndatashye barambwira ati twateguye ahantu ujya kuvuga ubutumwa namaze kubona ko byarangiye ubutumwa bwarangiye ndagenzagaruka kugo naragiye rero ngeze mu rugo nsanga mabukwe nari mfite mabukwe nsanga yateguye ibyo ndi bujyane ducyangenda naragiye tugeze mu nzira aya maguru yanjye mubona uko tungana yarabyinjye nambara nomero 12 ikirenge kiriyongera kiba kinini kiba kinini nomero 12 zanga kujyamo ubwo Imana yanga kunjya mu modoka yego tugenda n'amaguru abantu batari kwaziza rwose ni uyu Imana yawe ugigenda ikurusha gutyo uzagenda wenyine tugende twenyine ntibyakunze ubwo twaragiye rero turajyana tugeze hirya ngenda ninginga Imana tumaze kurenga umusozi Imana iduha imodoka imodoka nuko turagenda turagenda rero tugeze kwa Mariamu twahageze nta muntu w'iwacu winjiraga ku munsi kwa Mariamu wo mu kibaya k'iwacu ntawe kubera ko uwo representant ngo yari yarapinze Mariamu bavuga ngo ni ikinyamaswa cyo mu ruzi ngo ni mamba mutu nuko ubwo bari baramupinze ariko ngengerayo ngezeyo abantu bari bigaga ibukavu b'abanyeshuri ntazi babagabo b'abapasiteri baraza turatarama bamenye ibyanjye ntabibabwiye bamvuga uko bashaka uko Imana yabibabwiye turaganira abantu barankunda cyane cyane babwira Imana ngo Mana ko wadukundishije aziza ko abamutwerese tutamuzi twaramwumvaga gusa turashaka ngo twinjirane kwa Mariamu nubwo babo batinjira ariko ndashaka ngo twinjirane kwa Mariamu twarinjiranye rero kwa Mariamu barakiye mu gitondo nuko barakingura abantu barinjira umugore wamukurikiraga mu mugo bwa gatatu yari umukecuru uruta uko ngana gutya aranga ngo aziza aho ntiyinjira ngo kuko abo mu mushyashya ntibajya binjira ariko Mariamu aho yarari aramuhamagara aramubwira ati Rusi mwene data ukajya ugomera abana b'Imana reka mwene data yinjire n'abahungu be yarafite umuhungu witwa Rukinisha n'uwitwa Mariko bariho bavuga ngo aziza natinjira kwa mama ntabwo twemera ko na mama ari Imana senga ubwo rero yarahamagaye bararika ndinjira nge rero nkunda gukubagana shirisoni cyane n'abapatsi banjye barabizi abandi bagiye babashyira ku ntebe bicara afite inzungana n'urusengero kuviriya baricara ariko nge sinemeye kwicara ngewe naraje nicara bajyaga bamusasira nkaha bakamushyira ku gitanda nuko ntiyeguraga umutwe nasanze amaze imyaka 9 atarya atanywa adakaraba atameserwa atandura imyaka 9 aryamye nkaha aho mutwe nanjye nicara nkaha akandeba akavuga akandeba atari kwazi wagiriye ubuntu ati ugira amaso atari ko ratawe warebya Imana se yanjye niyo tarebamo nuko yambwiraga nuko ubwo ndicara aravuga abwira abantu buri wese akamuvuga izina ry'ubwana nabonye igitangaza k'Imana
buri wese akavuga izina rye ry'ubwana iryo bwa iryo bamwise umunsi bamusohoraga iryo se na nyina bagambiriye bari ku buri umwana wacu zamwitire Mariama akabwira abantu amazina yabo icyo gihe twari kumwe n'umukobwa wa umugabo witwa Kabutura wari mu kihano mu Rwanda Kabutura Gabriel wari umuvugizi wa DP umukobwa we umuhungu we n'umukazana we twari twinjiranye aho ngo kwa Mariama Mariama arabavuga avuga ibyabo nuko twese aratubwira twese atubwira ibyacu angeze kureba ntiraho aramvuga byarangiye rero ndatahaniho namaje ntari ku bundi wowe uko ugenda cyane mu ijuru nti nkaba ndigezemo igihe gike ese uko mbona ijuru wowe ni kuri bona arambwira tuko ari bubone tirihinduka aturetse bwa bwiza nanjye sindabubona bwa bundi bw'Imana bwahatagerwa bwa bundi burindwa na bya bizima bine ati nanjye sindabugeramo ati kandi ati sindabwiramo ngo mubone wo yavuze n'amazo ngo yabonye atanu ari ukugira ngo ari ukwereka imitima y'abantu ariko jyewe mbabwiza ukuri amazo sinayabonye njye nabonaga mu bwiza gusa nkabona ibyiza nkabona beza nkabona ibirabagirana nkabona n'ubwo bwiza yarambwiye ati nibyo bizima njye sindabibona atari ko wagira ubuntu urabibona wowe wagira ubuntu ubona aho ubwiza bw'Imana buherereye ati njye sindabona ngo naratashye kwaranganirira mbira byinshi ndata ubwa mbere ubwa kabiri nubundi nasubiyeyo nubundi ndagenda turaganira ambira ibintu byinshi nubundi ndata Mariamu rero twa mwari mwarabumona mwaraganiriye cyane Yes bakunzi biyobokamana TV bihumuriza ibihumbi ndetse n'umusaruro TV urumva ko uyu mumama afite niba mbyita ubuhamya niba ari ikimenyetso kigaragaza ko Yesu burya koko ari ijana ku ijana ngira ngo mwabyiyumviye yigeze atubwira ati mwabana mwindi kubabwira ibintu mukagira ngo ndi narindi mu mwuka atari ko rwose ati narindi mu mubiri njewe n'ukuri navuze se uyu ni marayika w'Imana ni numu cyatu rw'umuntu nyamuntu mu byukuri buryo Imana iracyaho pastor ndabyemera cyane rwose Imana iri natinyaga icyaha rero ni gisa nacyo kandi Imana kumpamagara njambwira abantu ngo Imana intuma ngo ngi kuvuga ubuhamya narabwira ngo nzavuga ubuhe sinasambanye sinibye sinaroze sinanyoye sinasinze ese nzabwira wa niki ubu no buhamya bukomeye icyatumye Imana igukomeza ikakunyuza mu bikomeye kuriya ikakwereka ibintu bikomeye ikakunyuza hejuru y'amazi ukagenduka ukasimbuka imisozi ntare ibiki byose kwari kugira ngo uzabone kukomeza abandi cyane rwose Imana yanyujije mu bikomeye nagiye ngibirozi ku mugaragaro Imana ikabivanamo nkataha twari kumwe n'abapaseri bane aho ngereye hano bahandoze kenshi nkabirya abapaseri bareba bika nkubita hasi nuko bagasenga bikanka nkagenda bamareka bakagenda bakabikuramo bikavamo bareba ni ibintu byinshi byagiye bimbaho mu Rwanda Imana yakomeje gukoresha cyane rwose watubwira muri make nk'ibintu Imana akoresha ugeze no ahari huko byagiye bigenda ku Imana yagiyenyereka ngiye ngera mu Rwanda Imana yanyeretse ibintu biri kuba cyangwa ibintu byabayeho njambwira abantu hari ibintu bijya bibaho nkabwira abantu ngo ibintu byabayeho kandi hari ibintu ajyaga nicana abapaseri banje nkabwira nti ibintu bi nibi bigiye byagiye bibaho ni byinshi mama reka noneho ibu buhamya ndabwita party 1 twebwe tuzagaruka iyobokamana TV no musaruro numperekeza n'ibihumurije igihumbi noneho ibihumbi tuzaza tukurebe noneho sasa rero iwawe ubu yari yadusanze kwa pasteur Kayitare ariko noneho njyewe nzahaguruka nze kukwirebera njyewe noneho kugira ngo dukore n'ibindi byinshi kuko Imana yakugire neza kandi bizagenda neza reka rero tugushimire cyane tuvuga ngo Imana wakoreye idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo ya era bagikorera iguhereza umugisha cyane kandi icyo nkubwije ukuri byanze bikunze nutagwisari ntabwo uzabura gusarura hari impamvu Imana yakunyuje muri ibi kwari kugira ngo natwe abatoya tuzafashwe tumenye ko mu ijuru hari Imana ishobora byose pastor nubundi urasoza umusengera Imana ingukomeze imuhereze imbaraga nibisigaye binda zabikora umva afite ubutumwa bwinshi Imana yamuhaye atubwiye igice cy'ubuhamya ariko ubutumwa burahari kandi ni bwinshi Mr. Joe reka nkunganega to
gatoya nk'abantu turi kumwe mu kigano ndetse ibihumuriza ibihumbi yobakamana TV ndetse n'umusaruro TV tuze gusoza uyu mubyeyi yari udusengera mumbabarire mushumba pastor nawe wavuze uti nkeneye kwa nsengera dukurikije ikigano uko cyagenze reka rwose agiye kudusengera ariko kandi mbere yuko asenga uyu mumama hari abantu benshi bazashaka kumuvugisha mu buryo butandukanye mama ugira telefone okay watanga nimero ya telefone ukoresha turaza turayandikaho na kibazo noneho reka pastor senge rero dusoza tushishikariza abantu gukora subscribe kuri aya mashene ibihumuriza ibihumbi habari inyigisho zitandukanye nziza cyane ibijyanye n'amasengesho ibijyanye n'imivumo na karande uburyo wayiki habari ibintu by'ubwenge byinshi cyane ku musaruro TV habari ho ibigano bitandukanye kuyoboka mana ho nyine murabizi yuko nakarusho nimwivuga butumwa bidashingiye ku idini rya ryo ryose ahubwo dukora nyine tugamije kukomeza kwagura ubwami bw'Imana pastor muradusengera ubundi tuze tugana ku musozo mama Imana ibaho umugisha cyane basabye ko mama ari udusengera ndagira ngo mbega mufite imyaka ingahe ubu imyaka 65 yego reka nsenge gato musabire umugisha hanyuma nawe asengere abantu bakurikije ikiganiro mama Imana data twese mu ijuru turagutangariye uri Imana ndabizi ijuru rirahari umuriro utazimura hari Yesu uzagaruka no gutwara itorero utujyana mu ijuru ndagushimiye ibyo twumvishe humugisha umuja wawe muhe umugisha mu majya no mu mazi umurinde kugeza mu bugingo buhoraho ndamwifuriza kuzakubona imbona nkubone ugarutse nuko nigi uzaza uje kudutwara burundu tutari bugaruke nawe ntazabure ingwano z'ibyo gukoreye manuri gitangaza uratangaje umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen kasenge imana ako tusaka mpaka sarki nta kibazo rwose cyangwa ndaba nayo wa ntacyo haguruka nta kibazo ndasenge imana mbabwira ngo ikindi gihe ngiye kwa Mariamu imana yantumye yego intumye bukavuga kwa Mariamu nshaka kujya kwa Mariamu ngeze mu nzira tusanga hari giterane gikomeye cyane yego icyo giterane cyari mu pastor benshi ndagenda nicara ku mu nzira ndavuga ngo tujye hano tujye guterana tujya guteranira ahantu munsi y'umuhanda aho giterane cyari gihari hari abantu benshi ba pastor twabanye gihinga n'abandi nabo pastor banje navuze bigiterama bari bahari nshaka kuvuga ngo abari ho ngenda kandi Imana yantunyibukavu ndi nshaka kwanga ngo rekane ngenda aho ngiye nshaka buriya rero gikoresho cy'Imana sinzi uko nakivuga Imana ntigikunda kuntu yahengama ariko nabwiye ngo narine nirindaga icyaha n'igisa nacyo kandi ngirinda ikintu icyo ari cyo cyose urugo rwanjye rwinjiragamo umuntu uwo ari we wese yaba umutwa yaba umuntu w'umuntu wese yinjiraga mu rugo rwanjye kandi buri muntu wese yakubaga n'abagabo n'abana n'abagore kuko ntagiraga ibyanjye byose byabaga ari byabo uwo munsi rero nshatse gushingura ngo ndagenda nkomeze kwa Mariamu Imana yambwira ngo garuka nagutumye ubukavu ndabyanga Imana yanze ko ngenda burije imodoka bayuriza ibintu nanjye banshyiramo imodoka yanga kugenda ibintu byose barapakurura babishyiramo babivanamo baravuga ngo bantware bakurura imodoka igacukura hasi umushoferi akavuga atari ko ibyo kuri niki gituma imodoka itagenda uwo mugabo nyagihinga kubera we yarazi ibyanjye umupaseri arambwira ati nge ndabona waziza yatubereye yona haze nta Imana yagutumye nkashaka kubibahisha nkabwira ntari kumwe nari yantumye ukavu ntari kumpora njyayo ato yari kwazi ati nyabuna ati Imana ntawe yagutumye ntiyari yantumye ukavu ntari kose ntingiye kwa Mariamu ati haziza nyabuna nuko nkashaka gushingura ukuguru bikanga imodoka ikanga kugenda bankuramo banshyira hasi batse imodoka iragenda ubundi mwanya bati umushoferi ati nge sinjemera barangarura ndaza nicara mu modoka imodoka barayikururira cukura hasi umushoferi araza arandeba arambwira ati ubundi ntabwo njya mpeka Imana ngiye ntwara abantu sintwara Imana mvira mu modoka mvamo njya hari hasi bapakira bya bintu baragenda imodoka iraka turagenda tugeze ku muhanda ndanga ndavuga ngo n'ubundi ndakomeza ngikabera ari ifite amatwi akomeye cyane mabi nuko ndagenda ngo ndakomeza ngikabera shaka gukata ngo ngikabera biranga papa mbabwije ukuri Imana n'Imana ikomeye ukuguru ntigushinguka ukuri amen karwana n'imbaraga bikanga abagabo n'abagore baraza baramfata bagakurura haziza ntava aho ari kandi mureba ukungana gutya kangana gutya ariko igihe kiragera
mvuze ngo reka mpindukire njye aho Imana yantumye ngenda nk'umuntu birashoboka none baho umugisha reka dusenge Imana bituma mba mbivuga mbavuga imbaraga z'Imana gukomera ku Imana abantu bashidikanya n'ukuri ijuru rirahari kandi n'ukuri ijuru tuzaritaha umuntu wese uzihana akareka ibyaha agatandukana n'ibyaha agakunda Imana akabana n'Imana haleluya umuntu azabona Imana kandi ijuru rirahari dusenge Imana yacu ndagushima Mana Data se umwana wacu Yesu ndagushimira mwana wowe ukinege wime kohereza muri isi kugira ngo aze kubabara tubabarirwe abambwe tubamburwe afe tuzuke mu rufugo rwo tubona ubugingo Yesu ndagushima wagize neza papa ubwo wemeraga iyo mibabara yose hamaze kuba ijwi ribaza mu ijuru ngo nibyo gucungura umwana w'umuntu yo nta numwe wabonetse nibyo bizima nta wabonetse ariko wowe Mana uhaguruka uri ntare y'umuryango wa Yuda urahaguruka iryo bwaso ku ntebe y'ubugingo wemera kuza gucungura umwana w'umuntu haleluya Yesu shimwe kuko mu wacunguye natwe turimo hano Mana ushimwe kise neza ndagushima rero waturinze twageze hano amahoro kandi batwakiriye amahoro tubanye n'abakozi bawe Mana ushimwe wagize neza papa kweretse rero ijambo ryawe ribinyundukira imitima y'abana b'abantu kandi ribi umuriro twikukongora ibi mu bugingo kandi ribi umuriro ribe amazi amari nyota ndetse n'ibiryo bisindagiza abagenzi mu rugendo rujya mu ijuru bafashe rero tugire neza kandi aba bakozi b'Imana n'ukuri baho umugisha bemeye gutangaza iri jambo ryawe mwana w'intama w'Imana ndakwingira ngo ubahe imbaraga kandi ubahe ryiza kugira ngo umunsi umwe bazakubone tugiye gutandukana rero katandukane ku mubiri ariko imiti imigumbere yawe komeza ubane natwe niko tubigusabye twizeye ni kubwa Yesu.